Nyumvunyumveneza, nyumvunyumveneza, ndababaye ndavunika mfite agahinda, ndarembye, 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 ababyeyi banjye bambujije kwiga. Yes ni Afrimax TV online jina langu ja Neponsa byumva nizere ko mumeze neza birumvikana mwe mudukurikira umunsi kundi aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye uyu munsi rero nifuje kongera guhura na wa mukobwa aracyari muto nibyo ariko numwe mu bana b'abakobwa bafite impano zidasanzwe niyo mpamvu imwe muzatumye twongera kuba tugaruka ngaha mwara mukurikiye mu biganiro byacu byatambutse yatweretse byinshi bitandukanye ariko akenshi bigaruka ku buhanzi ndetse n'ibikomoza ku muco nyarwanda. Uyu munsi rero hari abantu babashije kumukurikira hari nabagize igitekerezo cyo kumufasha kuri inshuro hari indirimbo ye imwe yamaze kubikorwa mu buryo bw'amajwi ndetse na mashusho. Turi hano kugira ngo twumve ni iyihe tunamenye tunumve imba mutima afite kugeza uyu munsi z'iki gikorwa cyiza yabashije kubageraho. Ndi kumwe nawe. Uraho neza Queen? Uraho. Amakuru. Ni meza. Natangiye mvuga ngo ni Queen ariko hari uburyo bwawe bwihariye ushobora kwibwiramo abadukurikira. Nyumvu nyumve neza ndababaye ndavunika mfite agahinda ndarembye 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 ababyeyi banjye bambujije kwiga. Murakoze nitwemererwa Queen Doreen. Utangiriye ku gico gito cy'indirimbo yawe iyi ndirimbo yitwa Gutubundi yitwa Ndarembye. Igitekerezo cyawe cyo kuyandika ndetse no kuyiririmba cyavuye ubundi nyine nshingiye ku burezi bw'umwana ubundi mu by'ukuri umwana ni umutware. Iyi ndirimbo nayikoze kugira ngo nereke ababyeyi nshingiye nyine ku ngamba nyine leta yafashe yo gushishikariza ababyeyi kubyara bake kugira ngo abana babeho neza. Iyi ndirimbo niyo mpamvu nayihimbye muraza kumvamo nyine ibice bike na bike nyine bigenda bivuga kuri ibyo bintu leta ibisaba abantu muri rusange. Uravuga uti ndarembye uravuga byinshi hari ntabwo ndayumva neza ariko ikigaragara harimo nyine amagambo nyine agaragaza nk'umwana udafite bwa burenganzira bwose umwana agomba kuba afite ni wewe wivuga. Mu by'ukuri ntabwo ari njyewe nyine indirimbo yego ni yanjye ariko mba ndimo ndavugira abana muri rusange. Yego wabikuye nyine mu buryo bwo kuvugira abana nkunda abana kuko nyine nanjye ndi umwana bitavuze ko nanga n'abantu bakuru ndabakunda bigatuma nyine nshaka ikintu cyatuma babaho neza cyane. Yego. Okay. Byaba ubyifuza nki urumva harabo ushobora kuba warabonye ndase bari mu buzima butari bwiza. Yego. Ndabazi benshi ibintu nka bitatu cyangwa bintu ushobora kuba warigeze ubona nko ku mwana runaka ukabona bitagakwiye kuba byakamubayeho ni nk'ibihe. Akenshi abana benshi baba mu mihanda abandi rimwe na rimwe ababyeyi babo bababuza kwiga n'abize bakaba bajya ku ishuri batariye mbese ni ibintu byinshi. Ya ngira ngo rero reka duse n'abahera nahangaha ubwo duherukana watubwiraga watwerekaga byinshi ngira ngo turaza no gufata akanya twibukiranye dufasha abadukurikiye nanone kukongera ubundi kumva Queen ninde nize impano ze zidasanzwe ariko nyuma yaho gato mu badukurikiye arimo bagize igitekerezo bagufasha gukora indirimbo wabyakiriye ute Queen? Mba ndabashimira cyane Imana nyine isubizaho bakuye. Ndabashimira cyane Imana ibahe umugisha pe narishimye ntago mwabyumva. Queen muri studio yumvaga afite aya maranga mutima nyine ni menshi cyane sinzi nyine ukuntu nabivugamo nari nishimye cyane. Yego ntabwo nari mpari ngo tujyane ariko gerageza kubidusangiza yabagiye ndetse n'abadukurikiye ese ubundi muri studio witwa rute ni ibiki bidasanzwe wabonye bigenda bite?
undi nyine muri studio ntaje akidasanzwe sivyo ko nyine urana kiba kidyemba n'umuntu bikomeye cyane umuntu ashobora kwishyiramo iki n'iki nyine ngo babirenze ariko nyine ntacyo akidasanzwe ubugiye gukora indirimbo yawe n'umu producer nyine akabigufashamo ubwo nyine aho waririmbye naba akagukosora yego ni nk'ibiki byakugoye nirindijwe aha gute rero nyine ubundi mu busanzwe sinabeshya abantu pe ndirimba ijwi rimwe ibyo guhindura amajwi byarananiye uririmba iri hejwi rimwe nyine sinzi ukuntu ryitwa ngo uririmba ijwi rimwe naryo ntuzi uko ryitwa nese producer ntabwo yagusobanuye iryo ari ryo oya ntabwo nigeze mubaza ariko ubutaha n'inzira nzamubaza uzamubaza none producer yakubwiraga ko ushobora kuba wahindura iryo jwi uririmba yego kugira nyine indirimbo iryoye kurushaho aha ngira ngo rero ni indirimbo yakozwe mu buryo bw'amajwi n'amashusho nibyo yego Queen kuri kamera directors abakuyobora mu ndirimbo kugira ngo itware gutya byo wabibonye ute nyine byo bwari ubwa mbere numvaga mfite ubwoba nari bubishobore nyine iki nyine kwishyira nyine mu mwanya w'uwo mwana ubabaye umumva nyine sindi bubishobore gusa nyine ntakidashoboka niki kintu nyine wumvaga iki cyakugoraga ku buryo baguha bakubwiraga bati kora ibi bigenze gutya ugatinda cyangwa ugatinda kubyumva nyine ni ukumbwira nyine nka pate nyine nkinamo rimwe na rimwe bakansubirishamo cyane nyine ahantu bagusubirishamo cyane ni nkahe ni ahantu igitangira nirutse niho bansubirishijemo cyane numva ndabirambiwe nuko sutazi kwiruka mu busanzwe oya nyine ndabizi yego ariko bambwiraga ngo nihute bakongera ngo gabanyaho gato ngongera wihute nyine nkabona byancanze ukumva wakwitahira oya nanone mbere y'uko ushobora kuba warakiriye indirimbo imaze gukorwa muri studio uko baba warayakiriye imaze gukorwa mu buryo bw'amashusho turabigarukaho nyuma reka tubanze twumvenda muri iyi ndirimbo yawe ariyo tubwiye ko yitwa ndarembye reka twumve indirimbo igiririmba wowe yenda bitero nka bibiri no gusubiramo hanyuma ubundi tuze tugaruka tugira ubundi buryo tugenda tuganiramo Nyumvu nyumve neza ndababaye ndavunika mfita agahinda ndarembye ababyeyi banjye bambujije kwiga icyabibateye n'abana benshi babyaye kandi ari nta bushobozi ndababaye rwose ndarembye ababyeyi banjye bambujije kwiga harakoze cyane harimo kuba uwo muryango wari waravutsemo abana benshi hanyuma ntabwo ari kwinini ko watubwiye hanyuma habonekamo abiga abandi ntibakwiga impamvu ishobora gutuma umwana atiga mu muryango ni uko abana bashobora kuba ari benshi gusa byonyine muri famiye oya ubundi abantu bose ntabwo ariko babayeho kimwe nubwo twese nyine turi abantu ushobora kuvuga ngo urabyara benshi bitewe n'uko nyine ufite ubushobozi ushobora kubyara abana icumi yego ufite ubushobozi bwo kubarera ariko se banza urebe ngo igihugu gifite ubushobozi ushobora wowe kuba ufite ubushobozi ariko igihugu kitazabona amashuri ahagije abo bana bazigamo ariko se ubundi ubikura hehe ibirimo ko leta ugomba kugenzura uko ubushobozi uburyo umuryango ushobora kuba umeze ubundi ubikurahe kwiga ko numva bikomeye ntabwo nari nzi ko ibintu ushobora kuba ubizi njye nyine nkunda kureba televiziyo cyane amakuru nkajya mbyumvamo rimwe na rimwe bakagira nyine n'icyo basaba abantu muri rusange ntaho mbikura naho bikura uvuga ngo usanga hari impamvu nyinshi zishobora gutuma nyine umwana ashobora kutajya mu ishuri cyangwa se kugira imibare itari myiza ya hanyuma urihangana ntabwo icyo gihe kiragera ariko ntabwo nabura kubikubazaho gatoya ugiye wumva uzabyara nk'abangahe icyo kibazo rero babiri gusa
ubese umutware wawe natabyemera uzahita utaha uzahita uruvamo wapi nakubwira ati genda ashaka ko tubyara batanu zabigenza ute oya tuzajya kubana twarabyemeranyijweho bigeze hagati se akisubira akisubira se gute oya urasebe ntabwo byagira hagati umaze kubyara babiri ukishimira urubyaro kumva washyira abandi babiri oya biterwa rega n'ubushobozi bw'igihugu kuki se butaba ubushobozi bwawe oya nakubwiye ngo nge nshobora kuba mfite ubushobozi nyine bwo kurera abana benshi ariko igihugu ntago kizabona igihugu cyacu ntago ari kinini cyane bihagije ahenshi ni mu bibaya n'imisozi none si ubwo nyine nawe byumve papa ashya ntafite amasambu menshi oya ashobora kuba yafite wapi ashobora kuba yafite ariko abandi bantu bazakenera aho batura none se azatura wenyine mu gihugu oya ntabwo azaza gutura mu masambu yiwe ariko nyine azasaranganya n'igihugu cye nyine uragerageza ariko ndagerageza uko nshoboye reka twigarukire rero kuri iriya ndirimbo yacu uvuye kwa producer rero producer mwaragoranye agusaba guhindura amajwi birananirana urumva oya nyine dukomeze wabimbwiye hanyuma rero uratashye igihe cyo gutunganya indirimbo kirarangiye bayigucurangiye mu rugo wabyumva gute kubera iriya ndirimbo nyine ukuntu irimo amarangamutima menshi bwa mbere naranarize nduge se ibi bintu ninjye wabikoze nyine numva sinzi gusa nyine narishimye kwini warishimye uranabira duhurize ibi bintu byombi akenshi nyine abantu ntabwo bateye kimwe gusa hari abishima bakarira hari abishima bagaseka cyane ariko nyine njyewe iyo nishimye cyane ubundi nyine ubibonera ku marira ntubange yo nka papa yakuzaniye akantu keza mu rugo uwo munsi urarira mama yaza gutekera ibyo kurya byiza ukarira yego oya biterwa n'ikindi nshimishije cyakoze muri ibyo numvisemo kimwe harimo indirimbo ubwawe n'amagambo arimo n'ukuntu wayumvise byaragushimishije birengaho urarira ni ibihe bindi bintu ushobora kwishimira ukarira tubona ibikira kanumbe ni bya bindi navugaga rero waba ushobora kuburira nk'inshuro nyinshi ku munsi oya wapi papa wawe yakuzaniye akantu mu gitondo cyangwa se mama wagukoreye akandi kantu keza mu rugo ubwo nyine icyo gihe cyose urarira ugurira nka kangahe ubundi njyewe nyine ntabwo ariko ibintu byose nyine binshimishije ari ukurira hari ibiba nyine byihariye cyane nka bibiri uretse ikiriya ndirimbo cyo kimwe numvise ibindi nka bibiri ibindi bibiri ikindi kintu kigeze kundiza mu buzima nyine kuntungura kugutungura ntari mbyiteguye kugutunguye igihe nuzuzaga imyaka 12 nyine hano barantunguye nsanga hari abantu benshi nyine birandenga ndarira okay yari anniversaire yawe byaragutunguye rero okay wakoze cyane kwibuka ndetse no kutwibutsa no kutubwira natwe hanyuma rero byari kukubwira ngo wenda uraza kwagitinga gutya uraza kuba uri kumwe nabonye abonye muri iyo ndirimbo harimo n'utwana twinshi nyine ubwo indirimbo imaze byo kuboneka wayakiriye ute mu buryo bw'amashusho noneho wireba kuri televiziyo nyine ni ibintu biba bishimishije noneho nyine iyo ubona ibihangano byawe wakoze birimo biragenda bijya mu bikorwa nyine birakumotiva nyine ukavuga ngo ni ugukora n'ibindi byinshi ubu uri tayari noneho yego muri iriya videwo iriya ndirimbo rero watubwiye ko ikintu cyakugoye cyane ari ukuntu bakubwiraga ngo usubiremo nyine ahantu uba wirukanka nyine inshuro nyinshi ni ikintu ntoya cyayigushimishijemo wabonye ahantu hanshimishije hansekeje byose ngo tubwire ahagushimije n'ahagusekeje wowe dusoba utubwire uko ushaka nta kibazo ahansekeje n'aho abana bacuranwaga aho abana bacuranwaga niho hanshi bacuranwaga iki ibiryo niyo byansekeje nyine hanshimishije naho abo twakwita nk'ababyeyi banjye nyine bari baherekeje umuyobozi abana bakabaturuka inyuma biruka no buryo bumwe cyangwa ubundi reka kugira ngo
duse nabaza kubona nuko tubikomozaho reka duse nabibukiranye ubundi nganzo yawe cyangwa se impano zawe nyinshi zigaruka kuki zikomoka he undi nyine akenshi nge nkora ibintu by'umuco abenshi nago bakora ibintu by'umuco ariko nge navuze ngo umuco wacu ni ikintu cy'agaciro cyane nese kukiri muto umuco kandi ubundi abantu basaba bakuru abasaza abakecuru umuntu nkawe n'umuco nyine biza gute nyine ubundi akenshi ababyeyi bawe nyine iyo bakuganirije bakakubwira iby'umuco wawe nta kuntu utabikunda kandi nyine bakuganiriza nyine ukagenda ubikunda kereka nyine ari ukunanirana nyine biraho ari ukugira gute ari ukunanirana cyangwa kutabikunda oya nyine ushobora kudakunda ikintu yego bibaho ariko nyine abantu benshi ntabwo ari uko bakunda umuco kuko abenshi bubu bikundira nyine ibintu biri moderne ariko nyine ngiye ku bwanjye nkunda umuco ibintu nyine biri moderne ntabwo mbyanga gusa sinabirutisha umuco wacu ibirebana n'impano zawe zikomoka ku muco ubasha kubihuza ute n'ubuzima bw'ishuri kwine ubundi mu kinyarwanda wacu umugani ngo nyine uwo mugani nkunda kuvuga cyane iyo umuntu ambajije ikibazo kijyanye nk'icyo ubagarira yose kuko utazirizera nirizarumba ibyo ntabwo mbizi nyibwirira nyine ubundi amashuri ni meza pe akenshi nyine n'abantu batize bakunda nyine si ukubasebya ariko nyine nanone ntabwo babaho neza nk'uko babyifuje mbere bisho ntabwo ari uko bose abari uko ari bo babiteye ubwo rero njyewe icya mbere nkunda ishuri nkunda kwiga kuko nyine nzi ko bizangira akamaro n'umuco wanjye ninkomeza nkawukora nkawushishikariza abantu benshi bakagenda bakunda bizagirira igihugu cyacu akamaro ya reka rero duse nanone n'undi turacyaganira na Queen aracyatubwira byinshi bitandukanye mwumvise ko atubwira ko ubuzima abamo mu buryo bw'impano ze zirimo kuririmba zirimo kwandika inkuru zigiye zitandukanye zivuga cyane cyane muri ino minsi ku buzima bw'umwana abikora neza kandi akabyitaho ariko hari n'ikindi akomojeho ko agerageza gufata ubwo buzima bw'ishuri akabuhuza n'ibikorwa bye bya buri munsi kugira ngo hatagira kimwe gishobora kuba cyabangamira ikindi kandi turacyaganira ariko n'ubundi reka nongere nkumva uririmba waduhayeho gatoya reka nongere nkumve mu ijwi ryawe nanone abadukurikiye barusheho kumva neza muri rusange ababyeyi b'u Rwanda bakwiriye rwose kubyara b'igihugu gishoboye kurera ndarembye ababyeyi banjye bambujije kwiga nyirabayazana ubuzima bwanjye ni data na mama babyaye benshi iwacu batubyaye turaba n'icumi ariko muri twese nta n'umwe wiga urakoze cyane n'ubundi mu badukurikiye mbere barimo n'ubundi badukurikiye harimo n'abashobora kuba yenda ari ubwa mbere bakubonye Queen uyu munsi umaze kutwereka urugendo rwawe uburyo bwo gufatanya impano zawe ndetse no kwiga umaze gukorerwa indirimbo imwe mu buryo bw'amajwi ndetse n'amashusho ubundi indirimbo umuntu ashobora kuyibona he umuntu yayisange kugira ngo umuntu abashe no kubona mutura tuntu dusekeje wagiye utubwira wajya kuri YouTube channel yanjye yitwa ngo Queen Umurerwa Official niho nyine usanga ibihangano byanjye byose nta kindi kintu ujya ushyira yose ushyiraho ibihangano bimeze bite ko bishobora kuba ari byinshi nyine nshyiraho indirimbo imivugo ugira n'imivugo warabitubwiye ubushize nibyo ndabyibutse ariko n'ubundi ugiye kuduha kandi duse nabibukiranye ku muvugo mbitekerezeho byaba byiza cyane mbahaye n'ubundi uwo mwana nta kibazo duhe nta kibazo
bigusaba kubanza gutekereza cyane. Ntago mwibuka nyine neza cyane. Ntago uri hafi neza. Okay, nimba rero ngira ngo reka dukomeze ari mutubwira ko ibihangano bya bishobora gusangwa kuri Queen. Wandika nyine Queen umurerwa official. Niho nyine byose bisanga. Ya, ni iki rero utekereza kugukomeza gutera indi ntambwe kugira ngo n'izindi ndirimbo zawe zibe zishobora kuba zakorwa muri rusange? Akenshi nyine iyo washyigikiwe n'Imana ukongera ugashyigikirwa n'abantu byose birikora. Njyewe nyine nizeye ko Imana izabikora, izampa abantu banshyigikira muri byose. Akenshi hari n'igihe umuntu ashobora kwifuza kumenya ubundi ubutumwa bukubiye mu bihangano byawe, akenshi buba bugaruka kuki akenshi muri rusange? Wansubiriramo gato. Ubutumwa buba mu bihangano byawe akenshi buba bugaruka kuki? Kenshi njye nkunda kwibanda ku bana cyane. Nyine ku buzima bw'abana, ariko nyine n'abantu bakuru ntabwo nabibagiwe. Namwe nzagenda mvuga nyine ku byanyu. Kuko nyine hari n'ibihangano byinshi ufite bivuga ku bantu bakuru nyine bikiri mu bitabo. Ushobora kubasha nko kuba turirimbiraho? Oya, nyine iyo ni surprise. Iyo ni surprise. Okay, Queen uyu munsi uragira uti ndishimira kuba abantu barambaye hafi bakagira bamfasha nkaba narakoreye indirimbo ya mu majwi ndetse n'uburyo bw'amashusho indirimbo imwe. Ese zirahari n'ubundi n'abantu bakomeje kugukigikira wagiye muri kiyo kazikora n'ubundi? Yego. Ariko nyine byose ni Imana. Ubanza Imana mbere y'ibindi byose. Kuko nyine utiyambaje Imana byose ntabwo byakora pe. Ntabwo byakunda. Ngabariya rero baradukurikiye bibwirire. Abantu nyine mukomeza kunshyigikira ndabashimiye. Yego, mfite ibihangano byinshi bizagenda bibashimisha, kandi nyine nk'uko ndi kubivuga byose ni Imana. Imana izabibafashamo kandi nzabashimira cyane pe. Queen, wakwifuza kugushyigikira ubu yabigenza ate? Kunshyigikira? Yahamagara ababyeyi banjye. Ababyeyi bawe ugira nini? Waba ujya umenya nimero ya telefone yawe? Iza bose se? Oya, tubwire umubyeyi umwe gusa nta kibazo. Umubyeyi umwe, reka mvuge ya papa. Njye kuvuga MTN na Tigo. Oya, MTN gusa. MTN gusa. 0788 552 32 49. Niyo ngiyo? Yego. Okay, urakoze cyane. Namwe murakoze. Ikindi kandi ndashimira Afrimax cyane mu bitangazamakuru byose. Kuko imba hafi cyane. Imana ibahe umugisha. Okay, Queen, buriya ni Afrimax TV ndetse n'abayikurikira umunsi ku wundi. Abo bose buriya bafataniriza hamwe kugira ngo bigende bimera neza. Yego. Ngira ngo bwari n'ubutumwa wifuza gusorezaho nkurikije uko mbyumva. Hari ikindi? Ikindi, nkurikije indirimbo yanjye, ababyeyi nibagerageze kwita ku bana cyane. Nyine ndi umwana pe, ntago ari ukubahugura cyane, ariko nyine ababyeyi mwumve ko abana turi abatware. Tugomba kwitabwaho kuko nitwe nyine tuzaba nitwe tuzaba tuyobora iyi si ahazaza. Ni nk'aho nyine ari twe tuzaba tuyoboye, nk'uko hari abaperezida, abaminisitiri, abadepite. Aho ndahumvise ahubwo kwari kanyisobwe. Wumva utekereza kuzaba nde wa mugani wawe nyuma yo gusoza amashuri yawe? Njyewe rero ndahindagurika. Urahindagurika? Bitwaye iki se? Nabyo nyibwirira. Ejo bundi nyine mperutse kubwira papa, ubundi njyewe kuva nkiri umwana nakuze mvuga ngo nzaba umudokteri, nta kindi kizabihindura. Kuko abadokteri baba ari benshi mu cyekiciro. Dokteri? Ushaka si ukuvuga muganga? Nyine umudokteri ubaga ubwonko. Ariko nyine
sinzi duherutse kujya hariya kuri RBA nyine twe tugiye gutanga igihangano cyacu mbona nyine abanyamakuru mpita mbwira papa ati njye ndabihinduye nzaba umunyamakuru ntabyo dogiteri rero njyewe ndahindagurika ubu noneho igitekerezo cyumva ushaka kuba umunyamakuru sinabibizeza nabwo ejo hazaba wahindutse aha hanyuma rero ko yenda ari ibintu nshobora guhita numva vuba ubaye nk'umunyamakuru umva umunyamakuru ukora ibijyanye n'iki navuga amakuru ye wavuga amakuru ehe wajya uvuga amakuru ikigaragara ujya wumva amakuru nko kuri radio cyangwa ukanayareba sibyo ujya wumva nk'amakuru bayatangira gute nimba ujya wumva nk'abanyamakuru bavuga amakuru ujye nk'ukuntu batangira nk'amakuru kugira ngo nuba n'umunyamakuru nyine numve ukuntu uzajya ubigenza barabanza nyine bakivuga ubwo n'ubundi ugiye gutangira wivuge nyine unasuhuza abantu bakurikiye Free Max urumva Urabishobora ntabwo byakunanira ahubwo twagiye tubahaye ikaze mwe mukurikiye Afrimax TV uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda murayagezweho nanjye umirwa Queen Dorine reka dutangirane n'ingingo z'ingenzi aya makuru aze araza kwibandaho Queen urakoze cyane aka kantu ni keza byataye ahubwo ndumva ubizi nta kandi kantu wungutse wumva ushobora kongeraho nko mu buryo bwa ziriya ngingo z'ingenzi ngo nguhe umwanya noneho uhite nge rwose uduhe introduction nziza tutubwire n'amakuru ashobora kuba agiye kuvuga nyine impano y'amakuru pe ntimbamo gusa nyine si urahindagurika koko ariko njye numvise ari sawa Queen wakoze cyane namwe mwakoze mu gihe bitarahinduka kandi uzabe umunyamakuru mwiza sibyo yego wakoze cyane ya yitwa Queen ngira ngo mwamwumvise ni umukobwa nawe ubwe arabikubwira n'ababyeyi biyuganire nabo barabikubwira afite impano zidasanzwe harimo izo kuririmba harimo kwandika imivugo n'ibindi byinshi bitandukanye nyuma y'indirimbo ye rero yashyize ahagaragara hari abamufashije arayikora ariko n'uyu munsi aravuga ati igihangano biracyahari n'ubundi gihe ubushobozi bwose bwabonekera nshobora kuba nakomeza nkakora n'izindi Queen tutaragenda banza wibutse ahantu abantu bashaka kubona ya ndirimbo yawe hanyuma dusoze mwajya kuri YouTube channel yanjye mukandikamo Queen umurirwa official niho ibihangano byanjye biri byose mugakora subscribe mugakora mukandika nyine comments nibyo urakoze cyane ushimire murakoze namwe ni Afrimax TV online jina langu ja neponsa biumva mwakoze cyane kudukurikira namwe kandi mwarakoze mwagize uruhare mu kugira ngo uyu mwana w'umukobwa abashe gukora iriya ndirimbo anakurangiye aho ushobora kuba wayireba aracyakeneye gukora n'izindi